Yesu ashimwe, ahabwe icyubahiro, aduhaye igitondo cyiza, aduhaye umunsi mwiza, aduhaye ubuntu bwo kubaho ntako bisa, umwami ahimbazwe. Shyira Yesu hejuru muri iyi burakeye cyangwa se muri iki gitondo cyo gusenga, fatanya n'uyu muririmbyi, dushyire Yesu hejuru, turirimbire Yesu, tumushimire, ni umwami. Amen. Gusenga ibyo bibwiraga byose bigira ubusa, afata Satani aramuboha, amamura imfunguzo zimuriyagera. Haleluya, himbazwa, himbazwa, himbazwa Yesu, mwami w'abami, ndaguhimbaza Yesu we. Himbazwa Yesu, himbazwa iki gitondo, utaguhimbaza kitambuza kuguhimbaza. Himbazwa Yesu, himbazwa mwami, himbazwa Yesu, himbazwa Yesu. Haleluya. Haleluya, uhimbazwe. Rambura Imana amaboko, umuhimbaze umwami, himbazwe. Yego di, uhimbazwe. Uhimbazwe. Himbazwa, himbazwa mwami, mwami Yesu. Uhimbazwe, uhimbazwe, oh, uhimbazwe, uhimbazwe. Himbazwa Yesu, himbazwa iki gitondo, himbazwa mu buzima bwacu, himbazwa mu bugingo bwacu, himbazwa mu mibereho yacu, himbazwa mu miryango yacu, himbazwa kuri uyu munsi, himbazwa kuri buri saha y'uyu munsi, himbazwa. Iyo utadutsindira Satani tuba twarasebye, iyo utadutsindira Satani ntabwo tuba tufite uruvugiro, iyo utadutsindira Satani bamwe tuba twarasaze, iyo utadutsindira ingabo z'umwijima uyu munsi tuba tugendana ikimwaro. Ariko kubera ko watsinze, kubera ko wanesheje kuzimu, wanesheje rupfu na kuzimu, uyu munsi dufite ikivugo, uyu munsi dufite amashimwe, uyu munsi dufite impundu, uyu munsi dufite intsinzi. Turagushimira. Haleluya, turagushimira, turaguhimbaje iki gitondo, twibutse ko Yesu uri mu ruhande rwacu kandi tutazanyeganyezwa. Nushimwe. Twibutse Yesu ko waduhaye agakiza kandi ko udukomerejemo, uduhishemo, udufashe amaboko. Nushimwe. Twibutse ko imbabazi zawe ku musaraba waziduhaye, ko twahakuye intsinzi n'amahoro. Nushimwe. Twibutse ko Satani n'ingabo ze n'abakozi be nta bubasha bakidufiteho, ahubwo wowe wari utubereye maso, ukaturwanirira, ukaturinda amanywa nijoro, ukaturinda mu gicuku, ibicuku binishye, ukaturinda. Mwami, turagushimiye. Himbazwa, himbazwa, himbazwa Yesu, himbazwa, himbazwa, uhimbazwe, himbazwa mwami, himbazwa mu bugingo bwacu, himbazwa buri munsi, himbazwa ku mazina yacu, himbazwa mu mibiri yacu, himbazwa mu mwuka wacu mwami. Nta cyatubuza kuguhimbaza kubera ko dufite impamvu nyinshi zitabarika, ni nyinshi zo kuguhimbaza, kuko tubikesha wowe. Ntituzibagirwa ko waduhesheje ubuzima, ntituzibagirwa ko wadupfiriye, ntituzibagirwa ko watsinze urupfu, ntituzibagirwa ko dufite ubugingo buhoraho, ntituzibagirwa ko ari wowe wabikoze. Tuzajya tuza tubigushimire buri gitondo, tuzamura amashimwe buri saha mu buzima bwacu, tugushime uko tubyibutse. Tugushimire Yesu mwami w'abantu. Himbazwa Yesu,
uyu munsi bimenyekane Uwiteka ko ari wowe Mana, bimenyekane ko Yesu ari wowe guhimbazwa gusa, bimenyekane umwuka wera w'Imana we mufasha twahawe, utuyobora, ugendana natwe, utubyutsa twongera tugahagarara, udushoboza kongera gusenga. Mwuka wera turagukunda, turagukunda mwuka wera w'Imana. Yesu ndagushimiye mu butatu bwera mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka dusome muri Mika 7:7. Uyu munsi niryo jambo turi buhagararemo. Haravuga ngo, ariko njyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka, nzategereza Imana impagakiza, Imana yanjye izanyumvira. Haleluya, haleluya. Mika 7:7. Ariko njyeweho nzahoza amaso yanjye ku Uwiteka, nzategereza Imana impagakiza, Imana yanjye izanyumvira. Reka uvuge ngo njyewe runaka, amaso yanjye ari kuri wowe Mana. Ubwira Imana ngo Mana, iki gitondo nta handi ndebye, muri uku kuzinduka nta handi nzindukiye, ni kuri wowe. Muri uyu mwanya nta wundi nje imbere, ni kuri wowe. Kuri uyu munsi, kuri iyi saha, kuri uyu munota, nta handi nje, ni wowe. Amaso yanjye nyahanze wowe, ubuzima bwanjye burebye kuri wowe, kwizera kwanjye kuri muri wowe, ibyiringiro byanjye bishinze muri wowe. Haleluya. Ni wowe mpanze amaso, ni wowe ntegereje. Bwira Yesu, mubwire ngo ni wowe ntegereje, ni wowe mpanze amaso, ngo nzategereza Imana impagakiza. Tuwite ubwire Yesu ngo ni wowe wankiza, ni wowe iki gitondo, ni wowe uyu munsi wasubiza intege mu bugingo, ni wowe wankiza, ni wowe wankomeza, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Bwira Yesu ngo ni wowe, ni wowe nizeye, ni wowe niringiye, ni wowe mpanze amaso, ni wowe, ni wowe. Bwira Yesu, bwira Yesu ngo ni wowe ndacyagutegereje. Rambura ibiganza umubwire ngo Yesu, ndacyagutegereje ku manywa, ndacyagutegereje kuri buri saha y'uyu munsi, ndacyagutegereje ku byo wambwiye, ndacyagutegereje ku muryango wanjye, ndacyagutegereje mu rugo rwanjye. Bwira Yesu ngo ndacyagutegereje mu buzima bwanjye. Bwira Yesu ngo ni wowe mpanze amaso. Umubwire ngo nta wundi mutabazi mfite atari wowe, umubwire ngo nta bundi buryo mfite atari wowe, umubwire ngo nta handi mfite ho gukirira, ni muri wowe. Nta kandi gakiza mfite, ni akakomoka kuri wowe Mana. Ngo kandi Imana yanjye izanyumvira. Ubwire Yesu uti kandi ndazi kunyumva. Ubwire Yesu ngo ndazi ko ari wowe unyumva. Ubwire Yesu ngo ndazi ko ari wowe usubiza ibyanjye. Ubwire Yesu ngo ndazi ko ari wowe uyu munsi ufite kontrole y'ikintu cyose. Wowe umpaye kubyuka amahoro, wowe umpaye ubuzima, ni wowe n'ubundi ngitegereje ngo ufungure inzira zari zifunzwe, ni wowe n'ubundi ngitegereje ngo mbashishe uyu munsi. Ubwire Yesu ngo ni wowe n'ubundi ngitegereje ngo nshoboze. Ubwire Yesu ngo n'ubundi ni wowe ntegereje ngo bimfashemo. Ubwire Yesu ngo n'ubundi ni wowe ntegereje iby'aka kazi, n'ubundi ni wowe ngitegereje iby'uru rugo, n'ubundi ni wowe ngitegereje iby'aba bana, n'ubundi ni wowe mfitemo igisubizo, ni wowe. Bwira Yesu, haleluya, iki gitondo ngo ariko njyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka. Umubwire ati Yesu, no kuza kuzinduka iki gitondo muri iyi burakeye, muri iyi gahunda yo gusenga mu gitondo, no kuza imbere yawe, erega nuko nguhanze amaso. Kubera ko ijambo ryawe riravanga, abandi biringiye amagara, abandi bakiringira amafarashi, abandi bakiringira ibyo batunze, abandi bakiringira izindi mbaraga. Ubwire Yesu ngo ariko njyewe Uwiteka ni wowe ntegereje imbaraga zawe. Bwira Yesu ngo ntegereje gukora kwawe iki gitondo. Bwira Yesu ngo ntegereje ubushobozi bwawe. Bwira Yesu ngo ni wowe niringiye. Haleluya. Reka dusenge. Nakubwiraga uko uri busenge, nakubwiraga orudere wayoboramo amasengesho yawe, nakubwiraga umurongo wakoramo gusenga kuri iki gitondo, maze Uwiteka nyir'ijuru n'isi we wumva gusenga akakumvira. Haleluya. Niko yavuze ngo ariko njyeweho Papa ndagushimiye, ariko njyeweho Mame Benezeri, ariko njyewe aka kanya Mwami
ariko ngeweho uyu munsi Mana, ariko ngeweho iki gitondo izi saha, ariko ngeweho Mana, amaso yanjye, kureba kwanjye, kwifuza kwanjye mbyerekeje kuri wowe. Ni wowe Mwami mpanze amaso, ni wowe nifuza, ni wowe nshaka, ni wowe ndebyeho, ni wowe. Jambo riravuga ngo bamurebyeho bavirwa n'umucyo. Nyemera kuko nkurebyeho, mucyo wawumvire. Nyemera kuko nkurebyeho Mwami. Mwami ni wowe wampozejeho amaso yanjye. Erega nta n'ahandi mfite nayerekeza. Mu bantu nyerekejemo iby'abantu birashira, mu bihe mbyerekejemo iby'ibihe birashira, kandi ari wowe nyiri ibihe, ni wowe nsanze. Haleluya, wowe nyiri kumenya kose, ni wowe. Nzahoza amaso yanjye kuri wowe Uwiteka. Uwiteka we, ni wowe ndebyeho, ni wowe mpojejeho amaso yanjye. Erega ni wowe ndindiriye, erega ni wowe mfite. Nta wundi mugabane wundi nagira atari wowe, nta handi nakerekera atari kuri wowe, nta handi nakifashisha atari kuri wowe, nta handi nafata atari kuri wowe, atari kuri wowe Yesu, atari kuri wowe. Ndagutegereje Mana, ndagutegereje uyu munsi, ndagutegereje iki gitondo, ndagutegereje kuri buri saha y'uyu munsi, ndagutegereje byiringiro byanjye, ndagutegereje Papa. Mu gitondo ndagutegereje, mu gicamunsi ndagutegereje, ku mugoroba mukabwirwa ndagutegereje, ndagutegereje bwije, ndagutegereje igicuku kinishye, ndagutegereje mu gitondo mu ruturuturu, ndagutegereje mu museke, ndagutegereje ngo ungirire neza, ndagutegereje ngo untabare, ndagutegereje ngo unyibuke, ndagutegereje Mwami ugira ibyo ukemura, ugira ibyo utunganije, ndagutegereje mu bavandimwe banjye batarakizwa, ndagutegereje muri uyu muryango, ndagutegereje Papa muri iki cyumba cy'amasengesho, ndagutegereje Elishadayi, ndagutegereje Yesu Mukiza. Ni wowe ntegereje ngo nsohoreze amasezerano, ni wowe ntegereje Mwami kubw'uyu munsi, ngo nzategereza Imana impagakiza. Ni wowe ntegereje ngo unkize, ni wowe ntegereje ngo umvure, ni wowe ntegereje ngo unyibuke, ni wowe ntegereje Mwami ugira icyo ukoze, ni wowe ntegereje Papa kuri bya bindi nakubwiye, ni wowe ntegereje ngo usubize intege mu bugingo, ni wowe ntegereje Mwami ngo wongere wigaragaze, ni wowe ntegereje Papa kuko nshobozwa byose nawe. Uyu munsi uganze, utegeke hafi na kure, byose birakumvira kuko ni wowe ufite kontrole ya buri kintu cyose. Singizwa Mwami, kandi nzi kunyumvira, ngo Imana yanjye izanyumvira. Ndazi kunyumva Mana, ndazi kumva gusenga kw'abera, ndazi kumva gusenga kwanjye, ngabagushakana umwete barakubona. Kuzinduka kwanjye k'uyu munsi, gusenga kwanjye k'uyu munsi kumvirwe nawe Mwami. Urakoze Kristo, himbazwa. Ibyo bifatane n'umunsi wanjye, ibyo bifatane ibyo mvugiye imbere yawe, bifatane na buri saha na buri munota y'uyu munsi, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ndasenze icyambuzaga kugutegereza kivemo, icyazaga kunaniza ibyiringiro byanjye kivemo, icyazaga kurushya ibyiringiro byanjye kivemo, abazaga kurushya kwizera kwanjye kuvemo, icyazaga kuyobya Mwami kiveho. Ahubwo Uwiteka wowe nkomeze nkurebeho uyu munsi, ngutumbire uyu munsi mu gusenga kwanjye, nkwerekeze kuri wowe uyu munsi, ibyiringiro byanjye bishinga imizi muri wowe uyu munsi Mwami. Ibyo mvuga bihagararire muri wowe gusa. Urakoze Yesu, singizwa hafi na kure. Urakoze Mwami. Amen, amen. Murakoze. Mwari kumwe na Mami Benezeri kuri mikoro. Shalom shalom. Mwibuke gukora subscribe na share. Umunsi mwiza.